وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته muvandimwe arabaza kuvuga ngo Allahu Akbar nyuma y'isengesho ry'itegeko alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah ba'd gutora takbira nyuma y'amasengesho y'itegeko hano harimo ibice hari ibice bya biri mu bice byagenwe nka nyuma y'imisi ifitanye isano ni raid nkuru muri ya misi ikurikirana n'isengesho ry'raid nkuru ingiyo iyo minsi tatu yo ibingibi ni sunna ishimangiye kuva ku ntumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam hanyuma takbira mu yindi minsi itari iyingiyi mu masengesho asanzwe yitegeko mu yindi minsi iyingiyi nayo yagiye igaragara ku ntumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam muri hadithi za Ibn Abbas radiyallahu anhuma avuga ko yamenyaga impera z'isengesho ry'intumwa y'Imana hamwe na Aisha n'abandi yabimenyeraga kuri takbira aravuga ngo twabimenyeraga kuri takbira aha abamenyi bakagaragaza muzindi riwaya ko takbira zabaga ari takbira eshatu intumwa y'Imana yatora asalam ikavuga iti Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar n'ijwi riranguruye bityo ibyiza bikaba ari ugukoresha izo ngizo eshatu ibyiza bikaba ari ugukoresha izo ngizo eshatu ariko ibyiza kurushaho nuko abamenyi bagaragaza ko izo takbira zivugwa ahangaha ari azkari muri rusange ari azkari muri rusange hanyuma hakajyaho umwihariko wa takbir kubera subhanallah alhamdulillah allahu akbar inshuro 36 zivugwa muri hadithi zigaragaza kwibuka no gusingiza imana kwa nyuma y'isengesho bityo uwatora takbira ibyiza no gutora eshatu atoye imwe nabyo ntacyo byaba bitwaye ariko si byo byiza hanyuma ibyiza kurushaho no kuvuga azkari muri rusange aho atangira avuga astaghfirullah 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 allahumma anta salam kugera ku mpera y'ayo azkar avugwa aho ngaho wallahu a'lam